Ariko ibyo wemera, ibyo nkubwira ko atari kugufera. Ibyishimo ni byinshi mu mutima wanjye kubera ikizero umaye cyo kuwumbwiye kukinkunda, guhisemo mu bandi nkibera kukubera umukunzi. Niyo mpamvu ntazigera nkubabaza na gato mukunzi. Ibyo nyizeza byose niko uzabikora, ko wambwiye kuzankunda kugera ku ndunduro. Ese koko niko biri? Mbabarira ntituzamere n'aba bandi usanga bamaranye kabiruje, asanga batangiye intambara zidashira. Urukundo ngaragariza zabari rwo turinda dusazana tugifitiye, ku buryo rubanda nyamwinshi bazaza batwibazaho. Kuko nabonye ku muntu wese, niyo mwaba muri inshuti, adashimishwa no kubona urugo rwanyu uko rumeze mwibaniye neza, batangira kuvuga ngo nagahararo biriya ntago bizakomeza. Mbabarira uzanyerewe ibyo wasezeranyije, wari ubifite ku mutima mu bitekerezo. Bebe wanjye, ndagukunda, love you. Sinza kubabaza, aza guhora hafi, ntacyo uzicuza mukunzi. Ni wowe byishimo byanjye, ni wowe. Rubavu rwanjye, ndagukunda joli, naguhisemo ngukunda kandi naguhisemo nawe ukunda uranyirije. Ni jyewe teye intambwe ya mbere nza musanga ngusaba yuko wambera umukunzi, nawe ntiwatindira kunyemerera. Niyo mpamvu urukundo wangaragarije mu maza ya mbere utigeze umbura ngo nteshe umutwe, kandi kugeza magingo aya nta kintu nicuza kuri wowe. Mbabarira urukundo unyereka ubungubu, nanjye nicyo gihe cyo kukwereka. Kudahubutse mu kunkunda, ngomba kukwitura ineza. Urukundo wangiriye mukunzi wanjye, wowe karabo niherewe na Rurema. Sinza kubabaza, aza guhora hafi, ntacyo uzicuza mukunzi. Ni wowe byishimo byanjye, ni wowe. Karabo niherewe na Rurema.